twongiye kubasuza kandi tubahaye ikazi bakunze b'Imari Media. Uyu munsi tugiye kureba ku bintu 10 wakora umunsi wose ukagendekera neza. Kubyuka kare, koga amazi akonje, gukurikiza amasaha y'ikiruhuko mu kazi ukora no kumva umuziki ni bimwe mu bintu abahanga bemeza ko kubikurikiza mu buryo buhoraho bituma umunsi ugendekera neza. Tubahaye ikazi. Mu ntangiriro z'umwaka usanga abantu baba bafite imigambi n'imishinga bifuza gusohoza, ariko uburyo bakoreshamo igihe cyabo bituma bigeraho cyangwa bikabananira. Daily Mail yifashishije abatoza babigize umwuga Sienna Forbe na Benjamin Bullash bo mu kigo Freeletics gitoza siporo zitandukanye, batangaza ibintu 10 byafasha umuntu gukoresha umunsi we neza ku buryo atazabyicuza. Ikintu cya mbere ni ukugabanya uburyo ukoreshamo telefoni. Ubushakashatsi bwerekanye ko mu masaha 8 n'igice abantu bamara bakoresha ibikoresho by'ikoranabuhanga agera kuri 3 kugeza kuri 4 baba bahugiye muri telefone. Kuva kuri telefone ugakoresha mu masaha mu gukora siporo, gusoma, kwandika, kwiga ibintu bishya, guteka cyangwa guhura n'inshuti zawe, byatuma wunguka ibintu bishya muri uwo munsi. Ibindi bavuga ko bikwiye kugabanywa ni ugutinda kuri televiziyo, gukina imikino muri telefone n'ibindi bitwara igihe mu ikoranabuhanga. Gabanya uburyo ukoresha ama telefone. Icyaka bintu gufata umwanya kugenda n'amaguru. Bitewe n'amasaha umuntu amara yicaye mu biro imbere ya mudasobwa, ubwonko bugeraho bukanebwa. Aba batoza bavuga ko umuntu aba akwiriye gufata akaruhuko uko bimushobokeye. Guhaguruka ugatambagira bikemura ibintu byinshi muri wowe, kandi nta mpamvu yo kwirengagiza isano iri hagati y'ubwonko n'ikirenge. Iyo umuntu arimo agenda, umutima utera byihuse, amaraso atembera neza, umwuka mwiza ugera mu bihaha ndetse no mu bwonko. Fata umwanya ugende n'amaguru. Icya gatatu ni ukumva umuziki. Hari impamvu nyinshi zituma bavuga ko kumva umuziki bigira akamaro nko gukora siporo, akaba ari nayo mpamvu umuziki wifashishwa muri siporo zitandukanye. Umuziki utuma ubwonko n'imikaya bikora neza igihe cyose umuntu arimo gukora imyitozo. Aba bahanga bemeza ko niba umuziki ufasha abantu kugira umuvuduko mu myitozo ngororamubiri, ari nako abantu baba bakwiriye gukora urutonde rw'umuziki bakunda ukabafasha gukora neza akazi kabo ka buri munsi. Umva umuziki. Bavuga ko niyo waba ukora akazi kagoye cyangwa se udakunda umuziki, ushobora gutuma ugakora neza kandi vuba munsi wawe ukarushaho kuryoha. Umva umuziki. Icya kane, kora ikintu kimwe ubanza ukirangize. Gutangira ibintu 10 ntugire na kimwe usohoza ni ikibazo gikomeye, kuko guhora usubika ibintu nta na kimwe usohoza bisobanuye ko urimo guta igihe. Nubwo byagorana ariko ngo ni byiza gusoza umunsi ugaragaza ko hari icyo wagezeho. Kora ikintu kimwe ubanza ukirangize. Icya gatanu, ni byiza kubyuka kare. Abantu bagera ku bintu bikomeye kandi ugasanga barishimye nabimenyereje kubyuka kare. Niba ushaka ko umunsi wawe ugenda neza, ukugendekera neza, byuka kare. Ni byiza ko umuntu ababyuka amasaha 3 mbere y'uko akazi ke gatangira, kuko iyo watinze kubyuka umunsi wawe wose ubumara ufite igihunga usa n'urimo kugerageza kwishyura amasaha yagucitse. Gerageza ubyuke kare. Icya gatandatu, ukwiye kwimenyereza koga amazi akonje. Koga amazi akonje mu gitondo bigutandukanya no kuba wakwifuza gusubira mu buriri. Bituma wumva ufite imbaraga ndetse bikagufasha gushyira umutima mu kazi ugiye gukora. Abahanga bavuga ko amazi akonje atuma amaraso atembera neza ndetse n'umubiri ukagira ubudahangarwa. Gerageza koga amazi akonje. Icya karindwi, iga kuvuga oya. Igihe ibintu birimo kukuzaho bihamanye n'intego ndetse n'icyerekezo wihaye, ugomba guhagarara ukavuga oya. Kuvuga oya ntabwo ari intege nke, ahubwo ni uguhesha agaciro umuntu ngo ugenderaho. Iga kuvuga oya bizatuma umunsi wawe ugenda neza. Vuga oya bizatuma umunsi wawe ugenda neza. Icya munani, gira akamenyero ko gukora imyitozo ngororamubiri. Kugira ngo umunsi wawe ukugendekere neza, nuko gukora imyitozo ngororamubiri ubigira umuco. Ituma ubwonko bukora neza, umubiri ugasohora imyanda ndetse bigatuma umuntu agira umwete mu byarimo. Iga gukora imyitozo ngororamubiri. Icyakenda, koresha amasaha y'ikiruhuko neza. Ugomba guhindura iminsi yawe y'ikiruhuko ntibyo kuba umunebwe, ahubwo ukayibyaza umusaruro.
nta giye kirenze icyo ufite uzabona ahubwo ugomba kwiga gukoresha icyo ufite ugomba kwitaho mu mafunguro ufata kuko usanga hari ubwo imera z'icyumweru zituma iminsi yose ishigaje ikora nabi kuko wayitwaye nabi koresha amasaha y'ikiruhuko neza uruhuke bizatuma ugira umunsi wawe neza icyacumi itandukana no gushaka inzitwazo kugera ku ntego z'ibyo wiyemeje nuko ugomba kuba umuntu utagira inzitwazo ugomba kwiyemeza ugatandukana no kuvuga ngo harakonje harashyushye byaratinze haracyari kare n'andi magambo nkayo negativity iyo uvuze ngo nta mwanya ufite birangira koko nta mwanya ubonye kandi ibyo bituma umunsi wawe wose utagenda neza kuko inzitwazo zizitira ibyo wabasha kugeraho utandukana no gushaka inzitwazo Nitwa Viviani ndabashimiye. Mbere yuko nsoza reka mbwire abantu bafunguye aka kanyi video. Ibintu 10 wakora kugira ngo umunsi wawe wose kugendekere neza. Icyambere ni ukugabanya uburyo ukoresha mu telefone yawe. Witinda kuri telefone mara masaha make cyane kuri telefone. Icyakabiri tukabonye ko ari ugufata umwanya wo kugenda n'amaguru. Kugenda n'amaguru bituma utekereza neza. Haguruka utambagira ikimuri ibintu byinshi muri wowe kandi nta mpamvu yo kwirengagiza isano iri hagati y'ubwonko n'ikirenge. Icya gatatu twabonye ko ari ukumva umuziki nubwo waba udakunda umuziki umuziki hari ikintu uzagufasha mu kugira umunsi mwiza icya gatanu ni ugukora ikintu kimwe ubanza ukirangize wihuza ibintu 10 ibintu byose birangire nana na kimwe ukoze kora ikintu kimwe ukirangize icya gatanu ni byiza kubyuka kare kugira ngo bigufashe kwirirwa na stress ufite ukwiye kwimenyereza koga amazi akonje ni meza cyane icya gaharindwi igakuvuga oya vuga oya icyamunane gira kamenyero ko gukora imyitozo ngororamubiri icyakenda koresha amasaha y'ikiruhuko neza hanyuma icyacumi tandukana no gushaka inzitwazo ibi bizagufasha kugira umunsi wawe mwiza reka tubashimire niba ufite icyifuzo cyangwa igitekerezo wifuza kutugezaho twandikire muri comment nitwa Viviane